ibi bintu imana izabibabaza kuko nta mbuto zikwiriye abihani muri kwerekana. Ahangaha nanyuze kuri ADPR ni ukuvuga ngo uyu munsi nakoreye ahakurikira nikubise green lounge mbona ntakirimo uretse amacupa ya maremare ya champagne nabonaga abantu bamanura bongera bazamura abandi birenze utumitsingi tuvuge nti rero reka ngerageze njye muri ADPR njye guca ku bantu bari kujya mu masengesho kuko hari igihe uhura n'uwanyuma yakererewe nuko inkuru rero mbamuye nayo ariko numba za ADPR yariyo nagiyeho reka tureke kuvuna abantu iyo ADPR ubanza uyisomere baragira bati ntago tuzasangira icya cumi n'amaturo nk'uko ijambo ry'imana rigira gute ribivuga n'abo bagore banyu bari mu bya cumi n'amaturo tugomba gusaranganya hari ikintu cyitwa saranganya muri iyi mihanda ati kubera iki tutagira urukundo nk'urw'abandi abapagani abisi atabisi barasangira ati none bakristu bene data ati niko ati ni gute ushobora kumbwira yuko nimba dusangiye umurimo w'imana tugasangira ibiki tugasangira kubwiriza bibiliya tukayihuriraho tugasangira igaburo ryera n'amaraso ya kirisitu urumva ni iki gituma tutari buze kuza gusangira somere iyo nkuru agiye kure uyu wumva ikintu cyitwa isangira riri muri ADPR ADPR ngo umugabo yagize atya arongora umugore wundi undi nawe atandongoreye umugore ati reka nanjye njye kwihemura ndashaka umugore we murongore bibe kimwe kimwe undi arazamuka atari we ati mwarimu umugore we wari hehe ati kandi mperuka yuko mbona umugore we na atari mu bagore bafite nyinshi mu rusengero agira atya aba mu rurembo bamwe baratangira bati sasa rero Israel mbonye navuze ku marembo y'ijuru reka njye mpagarare ku rurembo rw'itorero ubundi nkwereke icyo gukora ndebe kuko umugore wa pasiteri mugenzi wanjye nta soni tumira abayobozi b'ururembo wumva b'ururembo ukuntu byagenze uko byifashe ngo bare kugira barya ati yewe ati reka rero nkwereke ati maze rero uwicisha inkota azicishwa indi ati ntiyandongore umugore ati reka nze nkwereke nanjye ndahiga uwo ndamurya isata burenge ndamurongora da undi ati ati none se wari uzi nkuru hari abakecuru rero binjajwa utarasoma undi ati ariko ati sisi karonaka ati ati yateye inda yateye inda yesi nshiramo ADPR abapasiteri batatu barimo n'umushumba w'ururembo baravugwaho ubusambanyi ku buryo harimo n'umwe watwaye umugore w'undi mupasiteri uretse gato sinabikubwiye iyi nkuru iri ku kinyamakuru bita rubanda ujye bagiye ku karubanda umushumba wa paruwase y'ahitwa nyamugari mu rurembo rwa ngoma mu ntara y'iburasirazuba witwa mariza amunda emmanuel irakuzi bivugwa ko yatwaye umugore wa pasiteri tarisisi twiringiye imana usanzwe ari pasiteri w'umudugudu wa rubona muri paruwase ya nyamugari ndetse bikavugwa ko n'umushumba w'ururembo rwa ngoma nawe ngo yigaruriye umugore w'umushumba mariza munda emmanuel uyobora paruwasi ya nyamugari buretse gato mariza munda wamwumvise yagiye kurongora umugore wandi watarisisi undi nawe agira atya ajya ku wandi uwo komeza hari igihe nkura ni muri noneho iyo mpuye nayo ku wa gatanu muba mundangije ni rwo rupfu rwanyu oya eme ntugire ubunebwe reka nkubwire ni rurerure runo rukuru ariko ntacyo ndi hano ku bwanyu hari ukuntu bajya bavuga ngo shishikara uyu mupasiteri ukorera ikibazo giteye uraza kumva n'abatangabuhamya ariko gato cyumbabarira ye hari ukuntu mba numva umwuka mata kugira ikintu mbivugaho nuko ukorera ikibazo giteye pasiteri tarisisi twiringiye imana yabwiye ikinyamakuru rubanda ko umugore we yagiranye ubushuti
bwihariye n'umushumba wa paruwase ya Nyamugari ari wende Mariza Munda Emmanuel biza kugeraho umugore ata urugo aragenda cyo nigika cyambere asobanura ikibazo yagize ati umugore wanjye yagiranye ubushuti bwihariye n'umushumba Mariza Munda ku buryo umugore yahise ava mu rugo aragenda na cyane ko uwo Mariza Munda yari amaze kumutera inda yamaze no kubyara rero atera umugore wandi inda umugore wa Tarisisi aha aho ni mu rurembo rero mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso uwo mushumba Mariza Munda yahise atanga raporo ku mushumba w'ururembo rwa Ngoma witwa Kanamugire Emmanuel witwa Kananga Emmanuel maze Kananga ahita amagarika mu nshingano za gishumba ngo kubera yuko nananiwe kuyobora urugo rwanjye ntabwo nabasha kuyobora itorero nyamara nge ngaragaza ko yasenyewe n'umushumba na mushumba Mariza Munda Emmanuel. Pastor Tarisisi yakomeje avuga ko yabanje guhagarikwa by'agateganyo amezi atatu arashira barongera bamuha andi atatu ugasaba yatandatu nayo arashira kugeza na n'ubu akaba nta kindi gisubizo arahabwa ndetse ko yandikiye umushumba mukuru wa DPR Ndayizeye Isaie ariko nawe akaba ataramusubiza twashatse kumenya icyo uruhande rw'umushumba Mariza Munda Emmanuel abivuga uvugwa ko ari we wasenye urugo rwa Pasteur Tarisisi umaze umwaka atabana n'umugore we maze avuga ko ibyo bamuvugaho byose atari ukuri komeza yageze ati ikibazo cya Pasteur Tarisisi ndakize twategereje ko twategereje kumuganiriza we n'umugore we ariko biranga ku buryo umugore we ari we wahise afata icyemezo ava mu rugo ibyo kuvuga ko ari njye wanamusenyeye ntabwo ari byo kuko iby'umugabo n'umugore ibyo baba bapfa akenshi usanga ari bo babiziranyeho bimeze nk'amagambo yabo bimeze nk'amagambo yabo hanyuma icyo uvuga ngo twarabyaranye nabyo sibyo mu Rwanda tugira amategeko tugenderaho rero abaye abona ko ari njye namusenyeye yagana ubutabera akarenganurwa wabyumvise kono Mariza Munda arimo avuga iyo yabivugiraga mu marembo gusa nubwo Pastor Mariza Munda ahakana ayo makuru hari bamwe mu bakristu bazi neza iby'icyo kibazo aribo batanga ki buhamya komeza babwiye umunyamakuru ko Mariza Munda yahise ajyana uwo mugore ahantu hatazwi ajya kumukodeshereza ikindi bashingiraho bahamya ko Mariza Munda yaba ari we wasenyeye Pasteur Tarisisi nuko hari igihe bari mu materaniro ari ku cyumweru aho umushumba Mariza Munda ayobora kuri paruwasi ya Nyamugari maze Mariza Munda ashaka kuvuga ikibazo cya Pasteur Tarisisi ubwo amateraniro yarahumuje maze abakristu babyamaganira kure bavuga ko bitari bikwiriye kugaragariza ikibazo mu rusengero ngo ibyo byaba ari ukwitanguranwa ngo agaragaze ko ibyo bamuvugaho atari byo kandi
babizi neza ko ari we wasenye wasenyeye pasteri Tarisisi, na cyane ko amateraniro yari yarangiye bamwe mu bakristo bari basohotse ndetse na pasteri Tarisisi nawe yari amaze gutaha. Ikinyamakuru Rubanda Kivu cyavuganye n'umushumba w'ururembo rwa Ngoma Kananga Emmanuel, maze abanza kubwira umunyamakuru ko ko ari mu nama ariko ari buze kumuvugisha. Inama isoje, umunyamakuru amubaza isaha yaza kongera kumuhamagara, maze umushumba ahita avuga ko kwanza ibibazo by'abapasiteri ntabwo bivugirwa mu itangazamakuru, ahita akupa telefone. Nguyu mugabo umushumba w'ururembo rwa Ngoma Kananga Emmanuel, dore nguyu ndimo ndamureba hano. Uri kumureba? Ikinyamakuru Rubanda cyahamagaye umushumba mukuru wa ADEPR Ndayizeye Isaie, maze amuha ubutumwa bugufi amusaba ko yamwandikira. Umunyamakuru yamwandikiye kuri WhatsApp, maze Ndayizeye ubutumwa arabusoma ariko ntiyabusubiza. Umunyamakuru kugeza ubwo twamaraga gutunganya iyi nkuru, amakuru avuga ko harimo harimo guhishirana gukomeye hagati ya Pasteur Mariza Munda n'umushumba Kananga uyobora ururembo rwa Ngoma, kuko bivugwa ko hari undi umudiyakoni umwe yigeze kujya ku rusengero mu gitondo muri Nibature aho uwo mushumba ururembo rwa Ngoma ayobora, aho Kananga ayobora Kananga Emmanuel atuye, kuko niho hari ni icyicaro cy'ururembo rwa Ngoma. Maze akubitana n'umugore wa Pasteur Mariza Munda akenyeye isume mu mabere. Aha, bivugwa ko ko umushumba Kananga Emmanuel nawe asanzwe asambana n'umugore wa Mariza Munda. Ibi rero bikaba ari impamvu bivugwa ko Pasteur Mariza Munda yagambaniye Pasteur Tarisisi ngo ahagarikwe mu kazi. Kananga akemera kubikora kubera ko nawe yari azi neza ko atabikoze, nawe Mariza Munda yahita atabikoze ko aramutse ahubwo abikoze, avuga ko Mariza Munda yahita amugaragaza cyangwa se akamushyira ahagaragara kubera ko uwo mudiyakoni yari amaze kuvuga ibyo yabonye kwa Kananga Emmanuel. Kananga Emmanuel ari we muyobozi w'ururembo yasambanyaga umugore wa Mariza Munda. Yego, kandi Mariza Munda nawe yatwaye umugore wa Tarisisi. Ubwo agasambanya agasambanya umugore wa Tarisisi. Ubwo rero umuyobozi w'ururembo bimwanze Munda nawe nta kindi kintu yakoze, aravuga ati sambanye wa Tarisisi nanjye sambanye uwawe. Bibe kimwe kimwe. Oya, nukuvuga ngo byawe nka kwa kundi ngo agatambaro k'umwana kariye gako karahise kahitiye mu maguru y'abandi rero. Oya, samaguru mu rurembo karahitiye uretse gato nyabo ni mu rurembo. Urumva, ni mu rusisiro rwa muri ADEPR iyo ngiyo. Rero undi akavuga ati ati jyewe rero kugira ngo uyu muntu muhagarike kandi aze amabanga yanjye reka mbe muretse. Uri kumva? Undi ati yebaba we ati ko nawe uwo kwa runaka ari nyiraburyohe. Ati reka rero nkwereke reka duhinduranye. Ati turahinduranya kuri sisiteme, uraba umunyenduga mba umuganza, uraba umukirisitu mba umuyoborwa ntaribi cyangwa se umuyobozi, ariko uko biri kose nziho reka nkubwire, nimba hari ikintu kigira abantu bagira inzika, abakirisitu nabo bagira inzika, bagira inzika. Nubwo mujye muvuga ngo inzika ni icyo ndara kuvuga ati ngira inzika y'ubugome bundi, uri kumva? Ariko reka nkwereke, umva ijisho rihora urwirinde, urareba umugore wawe ndatunurira uwawe. Oya, ego da, ibyo ni ubupagani. Kuki abantu ba ntabwo turi buze guhangana mu bindi? Ufite umugore nkagira undi urasambanya uwanjye sambanya uwawe. Oya, ubwo ni ubupagani. Ibyo byose bikagenda bikagaruka bihano. Ubupagani mwana wanjye, izina ry'Imana ibyo bintu ni ubupagani. Ubwo rero ubwo n'abapagani bo mu nzu y'Imana man aba bo mu rurembo bagize batya, ariko bawugurura ryari
ati nimukuri bikingi by'amarembo mu nzira nimumwugurura araje aturakaza neza uciye muri maturaje ati ndaje ati nyakuba wa muyobozi w'ururimba tubimeze bete ati bina ati ndengwino ati ngo gwiki aterega ijambo ry'Imana ravuga ngo ntago twicariye umutogoto ahubwo twicariye ijambo rya nyirurugo Imana yacu ntago ari mvuzi vuzi ayiwe end turaya reka rero tujye muri aba ni ukuvuga ngo uwabaye igitambo kuri bose ni Tarisisi yazenguru ariko Izayi urare ariko urareba eh muko ujya wambara umukandara ushira mu ntobo uri muzenguruka kugira ngo ugafungira he aho bigukwiriye undati agasozi katumye kukandi katuramporere ati jewe n'agasozi ndibuze gutumaho na nubwo ndibuze guhamagara ngo baguhagarike na nubwo ndibugire ndihorera kandi horera nanjye ndarongora umugore wawe kuko bimeze undatayi we ati none se bimeze bitatu ariko rero nubwo bimeze gutya hari abakecuru mu nzu y'Imana bigize ngo banajuwa birirwa barebuzwa bati eko kwate ariko wa mwana arasa n'uriya ngo umwana ngo yaravutse ngo azari fotokopiya nuko ubwo rero nahoze mvuga abarokore baramutse bagiye gupima DNA isengero zimwe bazifunguraga uko kuwo wajya ukeka wajya umubwira uti zana uwo mwana mugende babapima wowe n'uriyo undatariko se kw'abana ari umugisha tugomba kubyara abana nk'abo ku musenyi wo ku nyanja muranziza iki ariko sanakoze niri hari ubwo nagiye mu bisi sinagumye muri bene data hari ubwo icyubahiro cyanjye nagitanze mu bapagani sinagumye mu bizera mana atereka uko byagenda kose nanjye ndi umuntu uti kandi umubiri urani ati none umubiri wawe urakuriye undongorera umugore nanjye umugore wawe murebera izuba atereka nkubwire ndaza gusoma mu byahishuwe manuka mu byakozwe n'unumwe njye muri Matayo 5 ndakwiyame maze kuzenguruka nanjye umugore wawe ko shahara hano no kuri kw'Imana bara sha ati ijambo ry'Imana ndavuga ngo dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi bizaza nyuma ibi rero nimba ndi umuyobozi w'ururembo tukaba tumaze kugeraho kubera iki umugore wawe ari mu byo Imana igomba kunyongerera bwa nyuma oya gayo nguko aha Tarisisi uko bihagaze mu rurembo ururembo bagize batya ati nimwugurura kuki none mwogorore baraje baraje yo Tarisisi pore disi ubu Tarisisi yabaye igitambo ni ukuvuga ngo nubaye cya gitambo cyo kwa Isaka se cyo kwa Aburahamu yigosha hajya gutanga Isaka mbega ni ukuvuga ngo ubu hari ibintu wakora kirizo hari ibintu nagukorera nawe ukabinyishyurira cyangwa se nawe ukabikora no uriya kubera ko twese reka gushuka abantu zane ibintu bya prize mu nzu y'Imana twarabatuwe rwose uretse gato mu mwami wacu Yesu rero mureke mbereke ni mureke uzi ikintu ndi kubona ahangaha ADEPR n'izindi sengero nyinshi niyo mpamvu mwinjira ukagenda ugakubita ipfukamirizo umuntu w'umugabo ungara nk'umugabo wawe akaza kihandagaza ati jye mujye munyita dadi aha rero ako umuntu umwita dada atarakubyaye gute ndibuka nari ndi muri mu nama ya societe civile harimo n'imiryango n'abanyamadini tutariko kubera icyo abanyamadini mukunda kubyara cyane bati tubona umwanya ati kandi nako ijambo ry'Imana ribidusaba ati none se nta busambanyi bujya burangwa mu madini yanyu byibura ngo mu ijambo ry'Imana mubwiriza mudushyiremo n'iyi gahunda ya leta binyuze muri minisiteri y'ubuzima mutuganirize abantu babashe gukoresha agakingirizo atayiwe ati mu izina rya Yesu atagaki atayiwe atubwira ukuntu njyewe pasiteri nshobora guhagarara imbere nkigisha agakingirizo ntugomba kukigisha kubera yuko murasambana atuya nta mukozi w'Imana usambana aha rero iki gikurikira ndabona RBC yatanga umusada w'udukingirizo
kuko nitudatangwa ego sinshobora kuvuga ngo barakuramo imibonano barakuramo indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina kuko ntibaba bagiye hanze baba bari mu nzu y'Imana bakorana n'abaho batajarajara ariko iri terana ry'inda mukoresheje agakingirizo ntibyajya bibaho nyine nokundi hari gendeye ibintu nkavuga atari ko mana umunsi wagarutse cyangwa kohereza umwana wewe ntibazamufata ku ngufu oya inde oya uze nyango yaribese Yesu agarutse oya nguvwe muri bantu ngo yaribese ngo ariko nibeta Yesu niyasize intumwa zakajya gusenda ndakwiyamye ati ugiye Yesu yari mwisi nabigishwa be ngo yarababwiye ngo nimufate ubwato mugire mute mujabuke mujaboke ngo nanjye ngiye gusezera ishengero ngo aduga ku musozi agira ati ajya gusenga undati eh ati sekaka ati yibese da ati none se ntabibeta Yesu ntiyibese intumwa ze ubu rero nkareba avuga ni nibyanahereye noneho nimba mu mururembo rukuru bari kurongorana bahinduranya ariko si ukubura wubura ni ukwihorera nkoze icyo kintu kwihorera ariko bya gikirisitu urumva kuko ntawarwanye n'undi kwihorera bya gikirisitu bikabaho ariko uyu akamurongorera umugore nawe akavuga Teresa ariko harimo abafite umugore se nawe ati nanjye reka nze ndashaka uwe nanjye nihorere ariko nyine mwahangaha harimo wabigendeyemo none kuko Tarisisi yararenganye none nimba abantu bo ku rwego rw'ururembo bari kwihorera abo ku cyicaro cyangwa se abo mu midugudu kuko ngo bagira imidugudu nabo bizagenda gute umudugudu wa ADEPR runaka ntayo nshatse kuvuga izina umudugudu wa ADEPR runaka aho rero mwemere ubwo ugasanga muri comment section zanyu muri aho ngaho muri kuvuga nonsense kandi reka mbabwize ukuri mwirirwa musambanya abagore ba bagenzi banyu ariko reka mbabwire ikindi kintu ntarava kuri iyi ngingo ibi bintu Imana izabibabaza kuko nta mbuto zikwiriye abihani muri kwerekana Imana ejo bundi umumotari yaratashye ajyanye ibyo guteka aha hirya dora aha igikondo muraturanye se ni kuri ku Imana muraturanye umumotari arataha agera mu rugo yumva mu rugo hari amajwi nk'ay'abamarayika ebe nawe asigaye nshuka nimba atari ryo mushuka mvuze iby'abamarayika nawe ajya muri ubwo kumbe ngo ni agasore kiga hano muri SFB aha ngaho imbura buturo kari kagiye kunywa amazi se hari ukuntu mu kigo amazi abura mukagumwuma da kamugira ku mugore tiku tiku ariko rero utanarongoye umugore w'umutari wawe uhemutse undi mumo undarata arabibona azanye ifunguro asanga babirimo se babirimo nako babirimo ku buriri bwe nta kindi kintu umunyeshuri muri SF bari hejuru y'umugore wese cyangwa umugore ari hejuru y'umugabo w'umunyeshuri nuko byari bimeze ujya mbwira inkuru neza ubwo umugore ngo bari bamuziritse ukuguru kw'iburyo nuko ibumoso ari mu oya nibyo ngibyo atara ngibyo umugabo ngo atarasanzwe oya nibyo amutamo yaramuziritse ngo aziritse ku kaguru k'igitanda k'iburyo n'ak'ibumoso ubwo uri kumva amwereka igihugu cyose motari arata izina asanga ukuguru kw'ibumoso kuracyaziritse se cyangwa kw'iburyo yose akiziritse ubwo umwana wa hano SFB ari muri gahunda ipeze harimo amusambanyiriza ahubwo umugabo nta kindi kintu yakoze yahamagaye umudugudu umukuru w'umudugudu aramubwira ati ngwino ndebere amaguru araziritse amaguru araziritse nta kindi kintu yakoze yabwiye umudugudu ati subire ibaze ko yinjiye ntibamenye ko yaninjiye ntabwo bakinzize umudugudu arinjira arabibona umumotari nta kindi kintu yakoze bagumye mu gikorwa se cyangwa bararekeye bagumye mu gikorwa
ntago bamenye ko nyiri urugo ahari bashidutse motari yahageze n'umukuru mudugudu nta kindi kintu yakoze mudugudu yabwiye ka gasora akabwiye ati muzirukure mubohore nurangiza icyo motari yakoze yambwiye ati rero ibi byose mbishyize mu biganza bya mudugudu cyawe njyewe ndigendeye ndaza gutaha nyuma umotari yasubiye inyuma se yigiriye mu kazi aguma mu kazi ajya rwose gupagasa kumbe uwo mugore ngo yaragiye arifungisha bari bamaze imyaka 9 batabyara nta kana kamwe bari bafite habe namba umugore yarifungishije umugabo yarasenze arasenga senga imana arayibwira ati imana bimeze gutya na gutya byagenze birangira matari agenda mu muhanda yivugana asinzirira kuri ya moto akora agisida yapfuye ariko ntabwo yapfuye arwajwe nande se n'umwinjira cyangwa se n'umugore cyane mudugudu bamujyanye kwa muganga biraho baramupfuka ntabwo yari yakomeretse bya danje arongera arataha umugore yapakiye yagiye yagiye muri CFBC cyangwa yagiye ahandi ubwo ntumbaza aho yagiye ashobora kuba yarasubiye iwa ariko reka mubwire no kutarongora umugore w'umumotari ni uguhemuka ngo bakora kuva mu gitondo kugera mu gitenge n'ikindi gitondo oya wenda arakabikore ariko ntubikorere mu rugo rwe gusa kera ngo abikore mu kigo cy'amashuri muri kaminuza utwo tugabo tuba ari utubwa si utubwa umunyeshuri yaje kwa apurika sinakubwiye ko hari igihe amazi abura mu kigo se ukajya kuyashaka hanze mbura buturo n'aha hafi y'iwanyu ntimurebana Samuel yaratowe nuko bimeze cyane nk'abagabo mwe byibura 10 inyuma ujye kure y'urugo rwe nawe wa mugore we nimba uciye inyuma umugabo wajye kure y'urugo rwe byibura se niyo yihangana nta muziriki ako kantu ko kumuzirika ariko yamuzirikishije supaneti cyangwa igitambaro imyenda y'abana kandi mbwiye ko n'abana bari bafite nyine y'abana bari aho ngaho bamwe ba nenere gudashobora kutabyara ari kurera hari abana barera hari ukuntu bajya bavuga ngo ibikangisho by'umwanzi n'intare iziritse atereka rero nkwereke wa ntare niga muri sefu reka nkuzirike nyine unyumvire urongoye umugore w'abandi umurongoreye mu rugo rwe ariko jya ubikora ubizi yuko nawe tu bazakwishyura mani seri uwo mumotari nene hari ukuntu ubona umuntu ari kugenda asinzirira kuri moto kumva bari gutekereza byinshi yamuziritse sha kigabajya bavuga ngo kigali ni amahanga nkabahakanya ariko gikondo yo ni urundi rwego